kwirwanaho ahubwo tugatera tumeze nk'amadubu afandewe ibyo byarabaye icyabaye n'ukutaruhari. Ikaze mwese bakunzi bacu ba Tuzaruta TV twongeye kubiyegereza tubahamwira abandi mwaramutse bitewe n'amareko mugani itandukanye. Twizera ko mumeze neza mwese mudahema kudukurikira tubareke makuru yacu uyu munsi iminsi 23 tugeze kwa 8 na mwanya tugaza amakuru twabategurira amakuru y'ijoro, amakuru twagaye dufata kumbone zacu zituye mu karere ngo tubagazeho uko umutekano uraye w'abaturage batuye mu misozi miremire masazo bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo atuye abanyamurenge, aho dukurikirana amakuru hafi na hafi kugira ngo tuyabagezeho uko situation zifashe ku mutekano uhagaze. Rero icyo twagusaba nuko kwa subscribe mu zuko utarikora ngo tukazukiko n'amakuru tutondogeze umunsi ku wundi, ndetse mugakora na share na commentaire kugira ngo ubiko dushize amakuru azozahita kugereraho. Rero amakuru tuye kurambura no kubabwira ko akarere kameze naho nga tuza kugarukira ntago tuza gutinda turakora ikiganiro kigufi tuze kubana namwe. Mu byukuri uyu munsi mu Minembweho na amahoro no mu nkengero zaho umutekano ukomeje gukazwa n'ihuro rya AFC M23 MRDP twigwaneho, ukomeje gucunga umutekano uhagarara neza ku mirongo rugamba urindira abaturage umutekano batuye muri karagace ku musozi miremire murenge mu Minembwe na Mikenke naho nuko naho umutekano uracungwa nta kibazo. Mu byukuri umwanzi wese ashobora kuzira abasanga amaduba ari maso. Indondo naho niho hataraba umutekano mwiza gicungiwe umutekano leta yakizako ko tuhora tubabwira umunsi ku wundi hakiri leta Kinshasa nta mahoro abahari. Naho indondo ya Rurambo na amahoro, naho aho tuye gutinda mu byukuri reka twihutishe ikiganiro ntikize kuba kirekire, kuko twabagiye tubabwira mu minsi ishize yuko ingabo zacu zakubise mu byukuri amadubu ahagarara neza ku mirongo rugamba. Ubundi harabagenda bavuga bagenda bigamba bakavuga ndetse kuba kinzira zigoye bakinjira amashamba y'ibibira, hari umwanzi mwinshi hari za FDL nyinshi kara mu magunda barashe umunsi niyo tugiye gutinda, niho hari muri base ya FDL niho FDL zose zari zisanzwe zituye mu banyendondo. Mu byukuri twavuganye nuko bambwe yuko hari ariho muri base yitera hamwe mu byukuri ntibakenera guca inzira ya hafi ngo bashinge za Kageregere nkaho Colonel Gakufe na General Sematama baci ubushize binuka iriya za Kaziba, ahubwo bakazigeye bozarenge za Rurambo za Gahororo bagasa kandi bakikondera ishamba abantu bakita imfana ati byenda ati byagenze gute kubera iki bataciye hano hafi ngo bareke kwikondera ibibira kandi bari barenze. Mu byukuri ibyo twege titwobimenya ni gahunda za gisirikare abari ku rugamba niba bafite strategie z'urugamba uyu bagwana urugamba titukwire kubitindaho cyane cyangwa tubyibazeho bafite impamvu nawe ntibarakeneye guca inzira zitari za hafi ngo babe bacinzira barengere hano za Gahororo hafi, ariko impamvu bacinzira za kure hari impamvu tutomenya, ariko cyane cyane ko mu busenguzi twe twenda dusesengura impamvu bakeneye guca inzira za kure nawe ntibarakeneye guca inzira ntibarakeneye ko bazi cyangwa se ntibari nabo barakeneye guca inzira za hafi, ariko impamvu bakeneye guca inzira za kure suko bari banze guca inzira za hafi, ahubwo hari impamvu batumye bakeneye ngo baca inzira za kure bakeneye kugira ngo bereke umwanzi yuko ahari hose bakeneye kugera bahagera. Ta mujenesi twe tuba ku mbuga zabo twende dukurikirana amakuru yabo ntibari bazi yuko ari umunyamurenge womena rirashamba ngo ahuruke riraho ko akiri muzima. Umunsi w'ejo bire baduca intege bavuga ati abanyarwanda binjiye ari amashamba batazi ko barinjira n'inzoka mu mwobo, ara n'amashamba y'abapfurero turayazi taho bazamenera taho bazinjirira, kubera ko abanyarwanda cyambere tibazi ziranzira ntibaza ari amashamba n'abapfurero ni iwabo niho bakuriye zirantera hamwe zamaze imyaka irenga 30 zirahazi, ati nta muntu n'umuzahuruka ryashamba akiri muzima. Ariko mu byukuri bafashe ubusa, Imana irahari, Imana yabaye mu ruhande rw'abatabazi, baza bagenda nk'uko kumuriro arindire mumwe Sostene naririmbye ngo ingabo zagendaga ngo ari 12 zirimo n'ubundi ba General Sematama igihe bagiye kugutabara za Bubembe. Tuge kandi hari umutekano muke, hari intambara abasirikare 12 bava mu Minembwe batabaye iriya za Bubembe ngo bagendaga ngo zagendaga ari 12 bakagenda kumuriro, niko babagenda kabisa ari amaduka aragenda kumuriro. Ejo twumva bavuga abanyintu bigamba bavuga ngo batemye ibiraro ngo kandi ngo bazugose umwanzi ngo impande zose ngo ntaho umwanzi azaca. Mu byukuri turababwira ati amadubu ntaca ku biraro timwotima ibiraro ko muri hari bishiriza timukundi igihugu muri abanzi b'amahoro
ko muri hari bishiriza mu nyine ibiraro byogaciye abaturage banyu ngo ko muragira ngo amadubu ntakabiciye tubabwira ko amadubu atazakangwa n'ibiraro mu by'ukuri uko byaje kugenda amadubu yahize gushinga n'uruzi arashinga n'uruzi icyabije kubitangaduye baramukubita baza kwambuka baraharuka za Rubumba indani muri FDLR mu by'ukuri bakoze operation tutone ngene twobabwira bahuye n'akazi gakomeye ariko bakitwaramo neza bagahagararamo neza kigabo baza gukubita FDLR bose baje kubakubita aduyi wese ari muri uwo muhana wa Kibumba za Rubumba nako baza gukubitwa mu by'ukuri bikonezwa mu amashamba bavuga ngo abacu bazapfiramwo bazagwamo bazicwamo n'inzara bazicwamo n'ishari mugani wabo ishari n'inzara mu gipfurero ahubwo ababo nibo bagiye kwicwana kuko barashwe bikoneza bibira FDLR barasenya amakambi yabo barabatwikira indake z'aba FDLR mu by'ukuri amasaha turaranye amakuru turaranye nuko abacu baje gufata za Rubumba bamenye ishamba bahimeneko icyabitanze bose baragihutaje umwanzi wese ufite imbunda ashatse kubitanga baramuhutaje baza guruka za Rubumba bari batenye ibiro bavuga ko abacu batazaharenga amakuru dufite y'ukuri yizewe y'akarere nuko abacu mu by'ukuri baje kurenga za Rubumba kuri ubu bakaba banakomeje imbere ahubwo andi makuru dufite nuko abandi nabo bari baturutse no ruguru za Ndondo nabo baje kwa divasinga mu by'ukuri amakuru dushatse kubabwira nuko dushatse kubaha ihumure ntimutinye ibyo umwanzi yahoze yigamba avuga yuko batinye ibiraro ku isi yashize ko bateze amawaya ko bafunze inzira zose ko bari abacu binjiye ari rashamba ko batazarihuruka cyo twababwira nuko barihurutse ko bageze aho bateganya yuko batagera yuko bafunze bateze amawaya kandi batenye n'ibiraro bahageze barahafata bakubita umwanzi mu by'ukuri umwanzi yahabari hapfuye FDLR afite umubari kuko batari biteguye yuko abacu bahambuka kuko bari bazi yuko hari inyanja hari uruzi runini kandi yuko abandi bafite abandi bateze amawaya bakaba baje kugera aho ngaho muri ibyo bice ndetse bagakoramo operation FDLR zikaba zahakubitiwe kabisa bibyemewe kandi bakaba bayemeye bakavuga ati twahuye n'umuriro w'amaduka kabisa bakije umuriro bakubita FDLR ziza kuhumvira ziza no kuhabonera isomo amakuru twobarazanya ari kuri nuko hari indi force mu by'ukuri yamarose za Ndondo ahantu bita mu Gateja ni haruguru ya za Migumbwe Birimba ndetse na Makenda aho ngabyo byose ni ibice byahariya za Gateja abacu bakaba bamaze kuhigarurira niko kugira ngo bacire umukero bari abacu bazinduka mu mashamba bazinduka mu bibira bazasange umukero watingwa bazasange ibarabara rigendwa bazasange aduyi bamukubise aho za Gateja na za Migumbwe na za Birimba na Makenda aho ngaho hari aduyi mwinshi hari abafurero benshi ariko abacu bamenye yuko abandi bayinutse bakubise umwanzi bageze za Rubumba baravuga ati reka dukubita hanga za Gateja kugira ngo abacu nibinukana hanga bazasange inzira zafunga umwanzi twamukuye mu nzira mu by'ukuri amadubu akomeje gukora akazi neza kandi dukomeje kubashimira ejo tuzabageza amatoke dufite amakuru meza udashatse kubabwira ubu nyine ataraba ngomba ko tuyavuga ejo tuzababwira amakuru yose amakuru meza kandi cyo gusa tubabwira no kumurana ihumure nuko umwanzi yatsinzwe muri ziranzira bari bafunze inzira umwanzi ntaduyi wari wasigaye bari ibihumbi ngo bigera mu 10 bose bari bihujemo kugira ngo bagende bagwanye bari anti bakarenge kuri ubu nuko twabwira yuko umwanzi yatsinzwe aho yari ateganya yuko abacu batarenga ko batagera kuri ubu bahagaze banaharenze aho bari singomba ko tubavuga ariko kandi nuko umenye yuko umwanzi atagifite imbaraga yuko yakubiswe ejo amadubu n'andi madubu bizahura agira umuriro wake ni Pacifique Kamunega rwe kubabwira yuko akarere karaye uko akarere kifashwe umutekano umeze ni ukubahumuriza bamenye yuko tagi kubacacitse ko umwanzi yatsinzwe muri ziranzira inzira zose yarapanze gutega yatsinzwe murakoze.